Yo gufata urugendo, ngafata isafari ngajya Tanzania, nibi wirirwamo? Nari nje gusaba umunyu, subizi ko duturanye. Chérie, nibi wirirwamo? Ese chérie, simagiye kugenda? Shumva uratebutse kabisa. None Ubundi njye ukuntu nicyo nari mwemerera. ngukumbuye, numvaga rwose ntatinzamo muri iki kintu kirenze. Noneho n'abantu bose twagiye dukorana barabizi, ngewe sinjya nica gahunda. Niba tuvuganye saa 6, saa 6 mba mpageze, urumva? Niba tuvuganye wenda saa 3:40, urumva uyu mpamvu iguma guhamagara n'indezi ndabona. Aha, wibyitaho, dore ko nawe uvuga kubi. Apa, ndabona ngo ari ngo gishiki cyawe, ikirumuna cyawe nako. Buriya iyo utayifata kandi ngo ubwo ugira ngo yanditseho ngo ni indi young gahunda. sister, burya ntabwo byantangaza nyine, nabirenze. Ariko mva nyine ikintu nyine ndakubwira, niba ari saa 3:30, ni saa 3:30. Nanatinzeho nshobora guhenda na traffic jam, nkaza wenda saa 3:45, ariko baragejeje kubahiriza igihe. Ndiriho ikintu Kandi abo bose dukorana ni uko nyine dukorana iyo gahunda. Ibintu byawe byose aba ari fast fast, si byose? Gihari. Ariko umeze neza. Meze fresh cyane. Turaryoshye. Kuvuga amaze iminsi ndarya utwuma ni, ariko nawe urakeye muri iyi minsi. Noneho sinzi, usigaye unywa amata gusa, none ukanayoga, ko mbona inzobe yitamuye, ukagenda ukaba ikizubazuba. Erega kiriya kigabo kiba cyahashye. Ariko noneho Ndanywa amata, mva aba yahashye ibintu byose. Ese Amafaranga yamennyeho. Ese gote ni izawe gusa cyangwa usigaye utwaje n'abantu b'iwanyu bose? Azabageza mu kazi. None ikintu kinshimije ni ukuntu ugenda ugatera nk'ivubi, ugasanga hasi gutya habaye big, none hano gutya hakagenda hakabura, noneho ubwiza bwo bukaza bugasa nk'iki, nk'inyange, noneho waseka amasaro agaseseka. Mana yanjye! Ni ukuri ko Imana, uri mwiza, uteye ukwawe wenyine, nta wundi musa. Ubu noneho ntibantuburiye. Nawe nagaruka kutuburira nuko. Ubu ntabwo bantuburiye. Uzi ko nimba ngura nawe ufite amashyushyu, hari ikintu mukundira cy'ingenzi. Ndi kumva ngira bantuburiye. Ni ukuntu buriya noneho gahunda yo hasi ari iya mbere, hano undi muntu ndayibona nubaho kereka kuko abo niba nahuye nabo wenda bari hasi, naho ubundi ntekereza ko nta n'umuntu nzongera kubona umeze nkawe. Niyo mpamvu rero nanjye nakurekwa. Kandi none ikindi cyongeye, keya zawe, uzi ko ugira keya ukagira ngo warazize mu ishuri. Ubundi wize irihe somo mu ishuri? Wize irihe faculté? Ahubwo uvuze ku bya keya, ndibuka, umva. Asu nk'inyana mbwibiri mpamagara. Cyangwa shaho wari ufite indi Oye, gahunda. Iki ngiki bakita ngo nuza. Aha, ibyakuza ndabizi, niyo yaba ari umukobwa wakwandikaho izina ry'umuhungu, kandi nyamara nawe reka nkubwire. Kugira ngo unyizere, enda muhamagara Oya, nubwo atari umukobwa. byihorere, byihorere, ntabwo ari ngombwa kumuhamagara. Ubimbaze. Ariko nawe Iyi mbwa ngo ni ugerageze. imikwege, hari ukuntu ijya Aha, impamagara. nyagukwega Kandi gusa, noneho nyagukwega, nta na business aba guhamagara. ampamagarira, abambwira ngo ndetse ngo noji, ngo kujya ungura ngo inzoga. Ngaho nyumve. Urumva? Akaguhamagara kwa amayoga. Ngo uyu munsi ngo umeze neza, ngo waje ukanama kamite namushyira. Abantu Umva se. nk'abo ngabo ndabazira. Igihorere, reka nze nkwereka ukuntu ikibazo ngikemura. Reka mpite mushyira muri block atongera kutwicira vibe. Block rwose. Sungu, ibaze noneho tuba tugeze nko mu Mikwe, cyumba nongera akaba kumbona. yarahamagaye mikwege yo gakweduka mu busa. Uzamenye ko data ari imbwa. Njyewe ntabwo mba nshaka abantu bandakaza, ntabwo mba mbishaka rwose. Nari ngize ngo ni imikwege wongeye, noneho ubwo nawe ndimo uraguhamagara. Ah. Handitseho ngo my heart. Oya se kandi. My heart we ni Nawe ujya usoma neza, ari usome ni my heart. Ibyo ntibindeba. Ubwo ni umugabo wawe. Si ubwo niwe wereka ndebe. Oh, nicyo. Mana yanjye. Ubu se umugabo Ariko wawe? ntabirenze mana, ntabirenze, n'ubundi yagiye arimo aragigurana n'amamodoka. Urumva? Ubundi se tuvugishe ukuri, kwampamagaye? Ikibazo. Ndabona my heart waguhamagara umugabo wawe. Ubundi Ariko ari hehe? mwihorere. Ari hehe? Yagiye mu kazi mana. Hehe. Noneho nta nubwo ari hafi aha. Reka tujye muri Yafashe roja kugira ngo safari. aze kudufasha. Ariko muri roje gukora iki? Ariko mana, uzi ko hari ahantu uragenda ugakuraho indwara, hari ahantu haba hadafite isuku, hari ahantu mbabarira, iwanjye harasa Yagiye neza, safari hameze hehe? neza. Yagiye mana, yagiye Tanzania. Cyagiye Izumva Tanzania? nakubeshye. Yagiye Tanzania, umva, ntugire ikibazo rwose, ntugire ikibazo Uyu pe. muhambirwa ubona agiye Tanzania koko? Umva, wigira ikibazo, ariko ase ko isigaye ugira ubwoba. Reka gishobora kugufata ugasanga kiguteje abantu, kandi urumva nyine ntabwo mba nshaka kwiteza abantu cyangwa ngo ngire ngo urugo rwawe rusenyuke. None se ko ari uko wenda nanditseho my heart, iyo nandikaho ibindi bintu uri kumenya ko ari umugabo wanjye? Uraza komisha iringi rifatika, nizere ko uraza komereza. Rero gabanya ibintu nyine byo 500 by'amanyarwanda, kuko ubu ngo mfite ubukene, kandi urabizi ngenda gutunganya, urumva amavuta nkamena. Narangiza ibyumba byose nkagenda nkabyinjiramo, nkabisasamo, nkabiryamamo, ku buryo nawe rwose uvuga ati umushyitsi yansuye agera mu byumba byose. Ariko se reka nkubwire. Ngaburane. 500,000, umva, ndabizi nyine pe, urarenze, sibyo? Urarenze, urategura umuteguro buri nawe, ariko se 500? 500 kuvuga ngo nanjye bitewe n'ukuntu nagukunze, 500 ntabwo nyakubwiye ngo urama uyu munsi gusa. Nzamara icyumweru rwose ibyumba byose mbisura. Nta kibazo. Mbisura amariba yose nyavoma, ku buryo rwose Reka noneho nkubwire. bizagenda neza. Reka nkubwire. Ku buryo Kubera ukuntu ibigega bizuzura amazi. Kubera ukuntu nanjye nkwemera, nanjye ntabwo nagutesha agaciro. Si ubizi ko ntajya njya mu bintu nyine byo gucirikanya, ariko muri iyi minsi cya kigabo kimaze iminsi nta mafaranga gifite. Umva nyine nkubwire. Ibyo Umva nyine nkubwire. Ngambwira. Nkubwire. Muteze yombi, oya. Ndanayaguhe uyajyane. Ariko nkubwire. Ntabwo ndi bujye kuvuga ngo Sibyo, nzaguha kenshi. Nakwiziritseho wenyine, abandi bose ndabata. Ariko si uko Mbata mu kwizera. bishanga, Ubu nta wundi mbata muntu. mu bigorigori. Niba nawe utaburanyitaho neza kandi ngiye nguha Nyamara serivisi n'uriya urimo nziza. guhamagara, numvaga umutima uri kubona icyo, ariko nyine ntacyo. Nyumvira, reka nitaje, ntacyo bitwaye, sibyo? Ariko uzi ko ariko nagukoreye n'umureti? Nyine umureti ndawumva, ariko nyine Ndagukonjesheje akantu kameze nyine neza. Nanjye ndagukunda, urabizi, urumaje kukwiyumva. Ariko uzi ko ukuntu ngufata Byonshimisha ngo ntabifata uriya umushimishe. mugabo wanjye. Nyine iriya ni imbwa reka. Ese uriya ni umugabo wavuga, umugabo ureshya nk'intuza, nk'ifuni ihambe, ngo uriya wamwita umugabo? Nyine rero reka nkubwire, sibyo? Eh? Ngewe 300,000 ndabiguha. Umva, nta nubwo bijya kuvuga ngo wenda ngo ndakuraho n'icyatanu, nta nubwo bijya kuvuga ngo nguke. Ikindi kandi rega, nubwo tuba dukora bino bintu, sibyo, twembi tuba twishimye, sibyo? Ariko nanone nkavuga nti umuntu wanjye ntabwo wanyaka ibiceri ngo mbikwime, sibyo? Ariko wibuke ko twese tuba turi kwishima. Ese ndabeshya? Ariko sha, Twese ntabwo uba wishimye. Mba nkubwire, uzi ko inzu mbamo muri Kigali nyishyura? Ndabizi. Uzi ko ibyo ndya mbyishyura? Ariko ubundi reka Uzi ko kugira ngo njye muri gym ngire imbaraga mbyishyura? Tumaze ngo n'ingofero nambane neza. Nungutse agatekerezo. Ubundi aho kugira ngo uzajye wivuna ngo urateze ngo uje kundeba ngo ugeze gutya, reka nzashukwe umugabo wanjye, sibyo? Mubwire yuko uri musaza wanjye, kuko ntabwo akuzi. Noneho wiyizire hano, akimara kugenda tujye twisanzura. Ariko amafaranga ku kwezi akaba ari Baba angahe? we, umva, nushaka uyagire miliyoni turi kumwe. Ngaho abantu mpereza 500, menye ko ibyo bizakunda, ibitoro bipanga nyuma y'ibi. Ariko icyo gitekerezo cyo cyari cyo. Nacyo nicyo, ntabwo nyipinze, ariko banza umereza ayo ay'ubu ngubu, tuba dukora ibisanzwe. None se basi urabyemeye? No, ndabyemeye, ariko banza kugira ngo mbyemere neza ampe proof ya nyayo. Banza umereza ay'ubu ngubu, ibyo nabyo tuzabipanga ibi bimaze gucamo, sibyo? Ko umuntu ugiye mu bitekerezo byinshi se? Oya, nta bitekerezo byinshi, amafaranga se Embassy, kaba ahari? Kanda Ntugire akanyenyeri. ikibazo. Kanda akanyenyeri, dutangire turimo turavuga amagambo harya ngo ni abaki, amagambo Nk'ay'abagombozi. Kajye sindi umugombozi rwose. Umva, ngiye kuyashyira kuri ya nimero yawe, sibyo? Shyiraho nyabona. Amazina yo ntabwo nirwo nyakaza ko wenda yazi. Rudosha no jibu se si uyazi? Wow, so ureba. Nizere ko umva. Chérie. Reba. Chérie, hanyuma yo gufata urugendo ngafata isafari ngajya Tanzania, nibi wirirwamo? Nari nje gusaba umunyu, subize ko duturanye. Chérie, nibi wirirwamo.